Previously. Alba, reka nkubaze, wibukaga ko ndi hano? Nabyibukaga kandi na cyane. Hanyuma se ubu buryo umfashe byari bikwiye? Ugiye mufate ne? Ubu ngubu ejo ndi muri Tanzania, nshoye miliyoni zingahe, none nabuze n'abakiriya hasi. Ubundi mwana. Birenze, ariko nsa nkaho muziho nyine, bisobanura atari ubwa mbere nkubonye. Nawe nshaka kumera nkanjye. Sure? Of course. Sha, thanks. Yanjye wivuga uburozi bwawe bwatuma umuntu amera neza. Mvira iki cyana, kandi nawe nzaguhumveho. Nshingiye kuri iki kibande tuzi gusa. Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki ko mbona warakaye? Cecere, kuki uri umwana mubi? Umwana mubi? Nakoze iki? None se wowe umbeshya ngo ugiye mu kazi, kumva ugiye? Ntese mba nagiye mu kazi. Ese kuki utambwiye n'akazi ukora? Ntese akazi nkora ntabwo kazi sinakatubwira. Manza mbijije icyuya, ndamukorera ikimanzi. Hariya hantu nabonye wari uri n'umuntu mwari muri kumwe, bimeze bite? Hehe? Ahantu mu kabari nabonye mukunda. Njyewe? Eh. Reka reka, uwo ntabwo ari njyewe. Urabihakanye se? Wabonye undi atari njyewe, ntabwo nagera rwose. Se nkubwize iki? Muri abana babikoze. Alo. Salama Manzi. Nahise Manzi. Sha Manzi, nawe nta bucuti bwawe kabisa. Sha, nubwo wavuga ngo inshuti uyitora kuza, ariko buriya nanone mu nshuti zawe ufitemo inshuti yawe ikugendaho kandi ya hafi yawe cyane. Shamugisha, urabizi ukuntu mwemera bro, wowe inshuti yanjye ya hafi byatanje. Utinyuke wowe uterete umukobwa mwana uzi ko Ase uzi ko ari nkubwize iki chéri ko wawe. ntacyo nakoze? Ahubwo numvise ijwi man, numvise ijwi rya tatara twigeze guhurira ahantu we. None se ngo muviremo bro? Sha, ndi iwabo nyine w'icyo cyana, ariko nyine uri umwana mubi kabisa. Ahubwo wine mwanya niyumvishe ibintu, numva n'umutima uhise umbandikakandaka. Alba. Jessica. Ese kuri kunsuza utabishaka bite? Jessica, wowe se we ndirwa nkubwira iki? Icyo utazi ni igiki? Habaye iki se kandi? Icyo utazi ni igiki nirirwa nkubwira hagati aho? Njye nta na kimwe nzi. Ese byagenze ute ko muri ufite stress ku? Jessica, ubu ndumva nasaze mana, sinzi ibintu. Nyine byagenze ute? Calm down. Jessica, siduherukana nkubwira ibyanjye na Manzi? Ngo Manzi boyfriend wawe? Ngo iki? Boyfriend. Wanjye, wawe. Wawe ese muri hehe nawe? Muri bamwe, mwese muri bamwe. Ok, byo tubivemo. Jessica, Manzi uzi ibintu yankoreye? Ese byagenze ute? Manzi uzi ibintu yankoreye? Ntabyo nzi, nje kukurambona umeze uko nguko, ahubwo mbwira impamvu iri gutuma umeze uko nguko. Ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndimo ndabyumva. Manzi dusohokane, we dusohokane nk'umukunzi. Si ubundi ndirwa nkubwira ibiki ntubizi? Ese mwarasohokanye bigenda bite? Ni icyo utazi se? Mbaza uti byose ndabizi, mbwira ikiyongereyeho. Serious, njye ntacyo na kimwe nzi. Jessica, Manzi asigaye afite undi mukobwa mukundana. What? Ah baby, hano uba wakwamiye kweri, wangotesheje simenya ahantu. Ni fresh. Ase Manzi, reka nkubaze, kuki urengera cyane? Ese man? Si ubundi bite byawe, kuki uri kungendaho mwana? Ase ko turi inshuti, nakugendaho ngo bimarire iki? Mwana, Man? uzi n'ibindi Yo. by'ubushuti bwanjye. Yego. Wuhe? Ahubwo icyo nari natekereje, winjyana muri byinshi kuko ndi kumva unatinze aha, nanasara nawe ubwawe nkakwikorera. Njye nkubwize ukuri, si unkunda? Ndagukunda. Kandi turi inshuti. Turi inshuti. Rero urumva ntabwo naguhemukira pe. Ahubwo se kamanze ntuze mu gake. Ahubwo reka mubwire. Oya, buretse. Jessica, nta hantu wandangira bajya bagira bya bintu ukuntu nyine nawe uri kubyumva. Nyine nanjye nicyo nanjye kukubwira. Nanjye cyo nkukundira uri inshuti nziza. Nanjye kukugira inama, ariko uri kunshitinga, sinzi ikintu cyabaye. Mbwira vuba ntarasa. Hariya hirya hari umugore nzi. Umugore? Hari umugore nzi. Umva, ntabwo uzi twa tuntu bavuga ngo ntabwo turaza. Mana we! Aratugira ubwoko bwose. Ariko Jessica, oya, Manzi ndamukunda. Yumvira kweri. Ahubwo turebe ubutuma. We wikita kuri Manzi, ite ku bubabare Oya. kumutera. Oya, basi turebe ubutuma yiruka, sibyo? Okay. Basi ajye yiruka mubone gutya mu nzira. Uko ubishaka nta kibazo, gusa ngenda. Ahubwo tugende. Tugende mugeze. Wintindira. Ariko arabufite? Arabufite. Ubu bwose. Tanzania, bunyami bwose. Byose, icyo ushaka cyose arakiguha. Mbabarira tugende kuko Manzi angeza habi. Mwana. Mbabarira bro, man, nta nubwo nari mbizi ko ari uwawe. Ntabwo Man. nari ko wabimuca. Man, nanjye yarashutse man, kandi urabizi bro. Ntureba. Nubizi Ntureba. ukuntu wemera man. Nanjye yarashutse man, yaranyoheje neza, kumbi cyari icya Mugisha man. Mana we, basi usumbaye uwandi, reka apfe guhamagara chéri wanjye Aruba, basi ndebe ko ari icyo yamarira. Mana we, si nk'aha hantu nari mageze ute baba we. Arayifata se shaka, uwabona yarananyanze, ariko twarakundanaga, ntiyabikora, ntabwo yabinkora. Afasha, allo chéri, uraburya uracyankunda? Uzi ko ngize akabazo ka emergency chéri, wanabaye? Chéri, muye n'akabazo, muye n'abagizi ba nabi. Abagizi ba nabi bameze bate? Ubu ngubu bananziritse, sinabasha kuva aho ndi. Ndabizi ko ari bwa buraya wagiyemo, ahubwo mbwira nihe ndaya noneho yagufashe. Mana we, si ubwo chéri uko sengana n'abatijwe, ibyo bintu urumva nabijyamo koko? Warabatijwe? Wabatirishijwe inzoga ariko? Oya, biriya byabaye nk'ikosa, ubyumve, nta nubwo nywa inzoga. Buke n'ubundi nanjye ntabwo nari nkigukeneye, ahubwo ndumva wabona. Mana we, kumva iwanjye. Mwiriwe. Mumeze mute? Nitwa Alva, mwitwa? Ikintu kitugenza. Ahubwo se mama warahari? Mama ntawe uhari. Kandi tuje tuzi neza ko ahari. Mwamushakira neza. Hari ikintu twamushakira nyine, hari uduti dushaka kumwaka. Ibyo bintu ntabwo akibikora rero. Arabikora. Kuki se uri kudahakana kandi tuzi? Oya, yarabiretse, ngenda abiretse. Oya, ahubwo ngiye mwininza mwininza ahubwo katugere. Reka tujye kwireba. Ariko no kuri do ntabwo akibikora se. Oya, none reka twigendere. Mama agiye kongera. Jessica, iwe mbega ahantu hari Genda neza hano hantu, yitondere. Wowe urahamenyereye? Ndahamenyereye nyine. Se nakuzaye n'ahantu? Dore ni mo hano. Yewe. Yego. Nyine nari mfite ikibazo. Ikibazo cyawe turagishaka. Mfite umushari witwa Manzi nyine, afite, yabonye undi bakundana, aragira ngo Ikibazo cyawe ndacyumva, ahubwo nyine karibu nyine. Mwegere kumva mufite ubwoba. Ufite ubwoba se? Humura, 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 nta kibazo. Nta kintu watwaye, mwegere nabi. Banguka, icyo ushaka se si umuti? Njye nshaka umuti. Ntego ufite ubwoba. Ntabwo nshaka ko Ngwino urebe nyine, hari imiti y'ubwoko bwinshi, urabona ko muri Tanzania. Ntimuzamwica ariko. Ntituzamwica. Iyi nshaka ko asara akiba. Agasara akiruka akajya kure. Oya, akaguma akaguma hafi yawe. Hafi nkajya muri Hano hari umuti w'amavuta. Eh, Uyu nguyu urica, nta nubwo uraza ujya. Nawe yashakaga utaraza. Oya, ntabwo nshaka. Nese ko numva mfite indimi nyinshi? Ntabwo nshaka utaraza, yiruka, ariko yiruka ari hafi yanjye. Reba uyu muti akora iki, Manzi? Manzi afite akazi mu biro. Akunda kurya iki? Mbona akunda kwinywera. Akunda kunywa. Noneho kubera ko ari ukunywa, ntabwo wamubona ngo bikunde. Reba uyu muti, sibyo? Kano kantu karimo mo imbere aka, uragenda uzamugurira, uzakamuhera muri Primus. Uzasukamo atabizi. Gufata ufite ubwoba se, fata neza, si umuti ushaka ubundi. Oya, mubanze munyishyure. Murampa 100,000, murabifite? 100,000 tuzayazana nibikora. Nibikora se umuti Ese wanjye umuntu urakora? yamenya gute ko bikora? Umuti wanjye urakora, muratigira vase 50,000. Oya, niyiruka nzahita nyabazanira, ntimugire ikibazo. Ubwo nimutayazana nawe uzashoboka wamukurikiye. Ngaho nimugende, ubwo nzahita nyabona Nuko bigenda. nyuma y'iminsi 2. 2 niyo ari ubutanzaniya. Oya, ubu ni ubunyafilipine, urumva? Ahubwo ihute, nyuma y'iminota 2 n'ubu ubwo nyine, kandi 100,000 byanjye ndabikeneye.